murakaza neza abakunzi ba Gisha Entertainment TV. Uyu munsi nabazaniye agaseke keza gapfundikiye nkuko abakunzi ba Gisha Entertainment TV mwabinsabye muri benshi, mwansabye ko nabazanira Guide President wa IPRC Gisha. Nkuko mubona kuri kamera Gisha Entertainment TV, nguyu namubazaniye nkuko mwabinsabye. Uyu munsi turajyana ikiganiro kirekire kirimo impanuro ndetse n'inama nziza byabafasha nkamwe banyeshuri ndetse namwe rubyiruko, namwe mudukurikiranye muri bice bitandukanye byo kwisi ndetse no mu gihugu. Mwatangiye mutwibwira ubundi tugakomeza ikiganiro. Urakoze cyane. Nitwa Soro Olivier, abandi Guide President, ndi umupapa w'abana babiri bose b'abahungu, abafite umugore umwe. Ndi umuyobozi w'abanyeshuri muri Rwanda Polytechnic IPRC Gishari. Nkaba rero ndi umutumirwa wanyu kugeza ubu ngubu, ndakeka nta kindi narenzaho. Natwe twabyishimiye kuba wamenye gufata umwanya wawe ukakira ubutumwa bwacu, ndetse n'abakurikiye Gisha Entertainment TV ndumva baraza kwishima kuko bakunze byari benshi. Niyo mpamvu uyu munsi nemeye gufata umwanya nkaza kugushaka. Ntabwo bari ibintu byoroshye ariko yatwemereye, turanamushimiye nka Gisha Entertainment TV. Uyu munsi dutangiye se natangira nkubaza urugendo rwo mu kigo ukimara kuba Guide President. Byari bimeze bite? Hari imigabo n'imigambi yawe watangiranye, ese bimeze bite? Urakoze cyane umunyamakuru, gusa nkuko bizwi hose ku isi hose intsinzi iraryoha. Narishimye cyane maze gutsinda, kandi nifitiye confidence yuko ngomba gutsinda. Nyuma yo gutsinda rero imigabo n'imigambi n'ubundi nari mfite ndayikomeje. Navuga rero yuko nabyakiriye neza, ndetse nshimira n'abantu bose bantoye, abanyeshuri bambonyemo icyo cyizere nkuko nanjye nari nkifitiye. Murakoze. Turagushimiye. Mu migambo n'imigambi yawe ni iyihe watunyuriraho imwe muri mike wagize se? Ni byinshi bimaze gukorwa, ni na byinshi bikimara kujya kuko ndacyari muri academic ntabwo irarangira. Ibyo twabashije gukora ni byinshi, hariho ubuvugizi yuko abanyeshuri babona basare, kuko ikintu twibandaho cyane ni ikintu gifitiye umunyeshuri akamaro. Abanyeshuri baherutse kubura basare cyane, twakoze ubuvugizi, twakoze inama ya RPSU cyangwa se umuryango w'abanyeshuri ku rwego rwa Rwanda Polytechnic, dukora ubuvugizi kandi abanyeshuri babonye basare. Icyo ni achievement ya mbere yabashije gukorwa na Guide Council. Twashyizeho driving school. Twavuganiye abanyeshuri benshi mu bijyanye n'amasomo, ndetse twanakoze n'ubujyanama ku buryo ki abanyeshuri bashobora kwiga bakiga neza kandi bagatsinda, kandi ibyo byose bakabikora vuba kuko dusa nkaho twashegeshwe cyane n'iki cyorezo cya COVID, bigatuma abantu bamara igihe kinini batiga, ariko kugeza ubu abantu bamaze gusubira mu murongo. Hari n'ibindi rero duteganya gukora byinshi cyane bifitiye abanyeshuri umumaro. Duteganya gushyira byibuza intebe 300 muri hostel, bizavana n'amazu 50, buri nzu irimo intebe 6. Turateganya gushyiramo ameza 50, n'indi komite izagenda dusimbura ikazajya igenda ibikora mpaka ikigo cyacu kikazaba paradizo. Turateganya rero gukora ibintu byinshi cyane, amaso azagenda abihera. Murakoze. Ndumva ari byiza kwiga igishari, ndumva hari inyungu nyinshi ku munyeshuri wahize, kuko n'ikindi cyongereho urumva nk'iyo driving school yaje kugira ngo ifashe abanyeshuri bose biga muri IPRC Gishari mu buryo guhakura amakategori, guhera kuri kategori A kujya kuri kategori E. Ufite ubushobozi bwo kuba waza ukahiga ndetse ukabakura n'izo kategori. Ikindi cyongereho ngo na provisoire ngo n'ubuntu. Ako ni agashya, navuga yuko ari agashya. Ntabwo byigeze bibaho, ariko birimo kuba. Iyo rero hari ubuyobozi bwiza, abagenerwabikorwa babaho neza. Iyo mufite politike yeganisha heza, abenegihugu babaho neza. Niyo mpamvu rero ku bufatanye n'ikigo twashyizeho ubuvugizi yuko abanyeshuri bakorera provisoire, kandi noneho kuko ari abanyeshuri badakunda kubona amafaranga cyane, n'amafaranga ya basaraza hari ibintu byinshi akora, dushyiraho yuko twashyiraho iyo system y'ukuntu
abanyeshuri babasha kubona provisoire kandi bakazibona bitabavunnye, bakazibona ku buntu. Ubu rero navuga ko ari nako gashya kumwihariko k'iyi komite. Murakoze cyane. Nk'uko bisanzwe njye nkurikirana amakuru agiye atandukanye. Ubushize numvishe mu itangazamakuru banatangaza ko abantu batsinze ku rwego rwa Polytechnic, Rwanda Polytechnic, umunyeshuri wabaye wa mbere yaturutse hano iGishari. Ndumva rero kuri no manda yawe ibyo nabyo biri achievement. Nashimira ubuyobozi bw'ikigo bwa IPRC Gishari mu byerekeye n'imyigire. Ese gira ikintu watubwira nk'abantu bakurikirana Gishari Entertainment TV ku byerekeranye n'amasomo muri rusange, ukuntu dutsinda tukaba wa mbere mu gihugu? Ikintu cya mbere ni teamwork and hard working. Iyo ufite teamwork muri wowe ukorana n'abantu, ukaba ufite hard working, intsinzi byanga bikunda yigira. Ikindi ukagira determination, intsinzi urayigira byanga bikunda. Rero kuba twarabonye umunyeshuri wabaye wa mbere muri Rwanda Polytechnic akaba n'uwa mbere muri iki kigo, yaranahembwe, ni ishema rikomeye. Ikintu natangariza abanyeshuri biga hano, yaba n'abiga ku yandi ma colleges, yaba Rwanda Polytechnic cyangwa UR cyangwa se n'abateganya n'abashaka kuzaza kuhiga, iki ni ikigo cyiza, ni ikigo kizamutse vuba mu iterambere, ni ikigo gitsindisha. Ikindi umwihariko w'iki kigo ni discipline. Ahangaha yaba guhera muri induction ikorwa aho umunyeshuri aba akiza kwiga mu mwaka wa mbere, agerageza kuhakura package izamusindagiza ikarinda asoza umwaka we wa gatatu, kandi yagera no hanze discipline ya Gishari ikora iri ku isonga. Ibyo ariho tubibonera mu ma stage na za internship abanyeshuri bacu bajyamo, aho usanga bafite performance nziza. Ariko ikintu cya mbere kibarangaje imbere ari discipline. Discipline ni umwihariko, navuga yuko ari umwihariko wa IPRC Gishari mu gihugu hose, ari nayo gituma iyo ufite discipline ukabayeho neza no gutsinda uratsinda. Ikindi ukaba ufite abajyanama. Dushimira Imana yuko dufite ubuyobozi guhera kuri principal kugera ku mwarimu, yuko aba bose ari abamenta. Ikindi tukaba dufite na mentorship muri iki kigo, aho umunyeshuri atagomba guhura n'ibibazo. Rero nta kintu cyatuma udagira gute udatsinda, kuko dufite mentorship aho buri group byibuza y'abantu runaka iba ifite umuntu ubakurikirana ubuzima bwabo bwa buri munsi ku munsi, bakagenda bunganira n'ama directorate atandukanye. Icyo kintu ni cyiza cyane cyane na mentorship, kuba uri umunyeshuri ukaba uri aho ngaho. Iyo ufite mentorship, iyo ushatse gutekereza nawe, mu mentorship agufasha gusubira mu nzira nziza. Iyo urimo gutsinda, umumenta agusubiza mu buzima bwiza. Wagira ibibazo byeke no guhura n'ubuyobozi bibyanze, uwo mumenta yagufasha, yakuvuganira. Mbese icyo kintu cya mentorship ni cyiza muri IPRC Gishari, ndetse no mu zindi IPRC zindi no mu buyobozi bundi bugiye butandukanye bw'abanyeshuri. Ni byiza, umunyeshuri ntabwo agomba kubaho ari wenyine, agomba kugira abantu bamufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. N'ubu icyo kintu ari cyiza. Ubuse principal nawe afite abantu abereye mentor cyane rwose. Bimeze bite aho hantu ngenda shaka kujya mu principal wacu mukuru w'ikigo yagira abantu yitaho? Ikintu dukundira principal wacu ni umuyobozi wegera abagenerwabikorwa. Rero muri iyo gahunda ya mentorship nawe afite abantu, nkuko kwenda kugera ku barimu bagiye bafite abantu ba mentoring, nawe rero afite aba mentees. Ari nacyo kintu cyiza, kandi umuyobozi mwiza n'utanga urugero. Nawe rero arabafite, kandi ibintu bigenda neza nta kibazo. None se grade president, mu buzima busanzwe uri na afande, ese ni gute uhuza umurimo wo kuba afande ndetse no kuba grade president? Ese ntabwo bibera imbogamizi ku banyeshuri kuba bakwegera ngo babe bakugezaho ibibazo cyangwa se ibitekerezo? Gira ikintu usanisha n'uwo murimo wo kuba uri umupolisi, ahandi ukongera kuba grade president. Ese nta bantu bagira izo mbogamizi zo kugutinya? Urakoze cyane umunyamakuru. Ikintu navuga cyo nuko buriya ukuntu witwaye niko abantu bagufata. Kandi mbere yuko wambara umwambaro w'igihugu, mbere yo kuba umupolisi, mbere yo kuba umusirikare, mbere yuko ba undi muntu, first uba uri umuntu. Ntabwo waravutse wambaye umwambaro w'uniform ya force. Ni ukuvuga nabo muvukana ntabwo akenshi bose baba ari abapolisi cyangwa abasirikare. Rero hari ikintu abantu tugomba kwikuramo,
yuko umuntu wo muri force ni umuntu wo muri force ni umuntu nk'abandi, batandukanira wenda ku nshingano ariko nkuko nawe tudafite inshingano zimwe. Rero kandi ikindi cyo kuvuga ngo reka ngaruke ku cyo kuvuga ariko ntari nakijyaho, icyo nashaka kumvikanisha nuko kuba ndi umupolisi nkaba ndi umunyeshuri, icya mbere nuko ndi umuntu ndetse n'umunyeshuri akaba ari umuntu, kandi ibibazo dufesingana nabyo mu buzima bwa buri munsi bikaba bikemurwa n'abantu. Hanyuma ku cyo warumbaje se nta mbogamizi wenda bibera abanyeshuri kuba bantinya bagira gute, buriya hari ibintu bibiri, hari ikintu bita gutinya umuntu no kumwubaha. Rero iyo ushaka ko abantu bagutinya ntabwo abantu bakugezaho ibibazo, iyo ubaye intare ntabwo abantu bakugezaho ibibazo, ahubwo tekinike nkoresha nuko nisanisha na buri muntu uwo ari we wese ku rwego ariho rwose kugira ngo abashe kunyisanzuraho ambwira ibibazo bye. Ntabwo ngenda mubwira ko ndi umupolisi cyangwa ndi iki, ahubwo ndi umunyeshuri mugenzi we. Ikindi ni ukuvuga ngo ndamutse ngera mwereka yuko ntinyitse, ntabwo ibyo bintu muri leadership bibaho, ntabwo yakwisanzuraho. Ko tujya dukora amahugurwa n'uyu munsi turafite ayandi ya Africa Youth Leadership Forum. Rero mu ndangagaciro za leadership ntabwo umuntu umugenerwabikorwa gutinya, ashobora kukubaha ariko ntagutinya. Niyo mpamvu rero ariyo navuga yuko ariyo ntwaro nkoresha kugira ngo abanyeshuri banyisanzureho, kandi nkeka yuko 99% abanyeshuri banyisanzuraho bishoboka kuruta nuko bakusanzura no ku wundi muntu usanzwe. Murakoze. Urakoze cyane Nsoro Olivier, Greedy President. Turimo turagana ku musozo, wagira ikintu ubwira abakurikirana Shine Entertainment TV nk'uko bakwifuje nk'umutumirwa, ugira ikintu ubagezaho? Murakoze. Wenda mbere yuko mvuga ku byo warumbwiye, byo kuvuga byo kuba n'ikinyabwira abanyeshuri bakurikiranye Shine Entertainment TV banakonsaba igihe kirekire nk'umunyamakuru abanyeshuri bakunda. Nari ndimo kuvuga ngo mbere ku kibazo wari wambajije kare, ndimo kuvuga nti mbere y'ibindi byose muri introduction yanjye navuze ko ndi n'umubyeyi. Rero iyo umuntu ari umubyeyi hari indangagaciro za kibyeyi agira. Iyo uri umubyeyi nkunda kuvuga ni umubyeyi mwiza, naryo zina abantu banziho benshi cyane avuga ngo umubyeyi mwiza. No vuga ngo rero opposite y'umubyeyi mwiza nuko ni umubyeyi gito. Rero iyo uri umubyeyi gito abantu baragutinya, iyo uri umubyeyi gito ariko niba ndi umubyeyi nkaba mfite abana babiri, mfite umudamu, abantu ukaza abana bakwita daddy, hari niyo abantu bagiye mu rukundo cyane usanga n'umugore yita umugabo we daddy. Rero ntabwo ari igitangaza kuba wafata abanyeshuri nabo bakakubonamo daddy, nubwo actually uba wenda utababyaye bitewe n'imyaka barimo, ariko bakakubona nka daddy, bakavuga ni daddy, bakavuga uti ese ibintu ntakorera umwana wanjye nabikorera umunyeshuri nyoboye. Rero iyo uri umubyeyi ugerageza kuba umubyeyi apana mu rugo, ahubwo ukaba n'umubyeyi muri societe urimo, kuko indangagaciro ya kibyeyi, iyo titire ya kibyeyi yo ntabwo isaza. Aho ngaho se abo bana bawe amazina yabo nayahe? Yatubwire kuyamenye, nge ndumva nifuje kuyamenya. Umwana wanjye w'imfura yavutse ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatanu mu 2010, ubu afite imyaka 11. Ukwezi gushize namufeteye anniversaire ye y'imyaka 11. Yitwa Nsoro Bright. Ni umusore. Umusore yitwa Nsoro Bright. Agiye kurangiza amashuri ya primaire. Hanyuma ku mwana wanjye wa kabiri yitwa Nsoro Junior Delight. Urumvamo akantu ka right, bright, delight, nkanumvamo Nsoro. Ahubwo Nsoro nabo ndashaka ko Nsoro ni izina navuga ni izina ry'ibigwi kuko na papa wanjye ntabwo ariho. Rero Nsoro Donat ni uvuga ngo niwe papa wanjye. Rero abana bo mu rugo bose abakobwa y'abahungu bitwa Bansoro. Nanjye rero naravuze ni iryo zina rikomeze. Icyo kintu nakubwira ndakwizina igisekuru. Ubwo rero Nsoro Olivier, Nsoro Bright, Nsoro Junior Delight. N'umugore wanjye
nawe izina rya Soro ryamaze kugeraho. Izina rya Soro rwose rihabwa agaciro mu muryango kwa Soro. Soro Priska. Urumva uri proud y'iryo zina Soro ndetse no ku mugore w'urumva yitwa Umutoni Soro Priska. Umutoni Priska. Umugore w'umunda cyane. Uramukunda cyane kandi ni byiza cyane. Akuzi kugira ngo ukunde umuntu n'ibijyamo hagati bijyange. Umuntu n'umukunda. Ubundi gukunda njye bifata mu bintu mu buryo butatu. Hari gukunda Imana, gukunda umuryango wawe, ugakunda igihugu cyawe. Niyo mpamvu ubona ku masitati yanjye iyo nshyizeho ifoto yanjye mvuga ngo for God and my country. Njambibona. Bless my Lord day. Abo kana kujya ngo ubanza kwiragiza Imana. Buri gitondo cyeraho status ivuga ngo bless my day Lord. Imana igahanzika umugisha umunsi wawe wose. Ubone nkakugizaho family yanjye. Rero iyo family bayeho neza n'igihugu kibaho neza. Hanyuma kucyo mwari mwambwiye ngo nsorezeho cyo kuvuga abakurikiranye Gisha Entertainment TV, ikintu nababwira kabisa mushyiremo courage, ikintu nababwira ndabakunda kandi ntabwo bizarangirira aha ngaha, ndimo gusoza umwaka wa 3 nzajya ngaruka mbasure kubazankorera mu ngata, nzajya mbabwira ngaruke mbasure mbaganirize, nzaba maze kuba nanjye inararibonye. Ndabakunda, mukomeze mwige, turi kwisonga mu gutsinda, turimo gutsinda cyane, mukomeze mwige, mushyiremo umwete, muri revisinge, tujye mu gihe cy'ibizami. Mutsinde kandi apana gutsinda no mu buzima bw'amashuri gusa, muzakomeze mutsinde no hanze, muzaba abagabo beza, muzabemo abagore beza, bakorera igihugu cyabo, bateza imbere imiryango yabo, bamamara ku isi hose. Turabashakamo abantu b'abanyenganda, ntabwo tubashakira aha ngaha gusa, turabashakamo abantu badakanika imodoka gusa ahubwo banazikora. Turabashakamo abantu b'inganda bakora imodoka, turashakamo abantu baba engineer bakomeye ku rwego rw'amashanyarazi, turashakamo abantu b'ubwubatsi bakomeye cyane bafite amakampani yabo akomeye afite ubuzima gatozi ku isi hose. Turabashakamo abantu biga za irrigation, turabashakamo abantu bafite ikoranabuhanga mu buhinzi rikomeye, bumutse bishaka neza, babikamya neza. Asigaye IPRC Gisha, navuga ngo kubw'Imana, kubw'igihugu, God bless IPRC Gisha, God bless Gisha Entertainment TV, God bless all students. Thank you very much. Turabushimiye cyane kubw'ubutumirwe bwacu wemeye ukatwemerera umwanya wawe, ndetse nawe ukurikira Gisha Entertainment TV. Nge wabonaga kuri cameras ndi kumwe n'uyu mutumirwe wacu the President Nsoro Olivier, nitwa Intare Yves Rahman. Wowe niba waryohewe n'iki kiganiro, kora share, ukore subscribe, ukore comment, ndetse ukigeze no ku bandi benshi batandukanye, kuko cyuje irukundo, impanuro ndetse n'ubuhanga. So nta kindi cyiza, ibyiza byose biri imbere. Gisha Entertainment turabakunda.